One, two, three, Key Award. One, two, three, Mashariki Award. Ketchup nta gushidikanya ubu ngubu yatwaye igihembo cy'imodoka nziza cyane hamwe n'uwo bita Abamenya. Yahabwa Dore igihembo. Aka kantu gato. Nk'umuntu ufite igihaha kimwe ntabwo nabasha guhagarara show yose, ntabwo nabishobora kabisa, nta byicaro bihari Ariko by'abantu. twazengurukanye ahantu henshi. Nta gushidikanya, nta gutinda, uwo bita Clapton Kibonke we yarakaye cyane, yababaye ku buryo yagiye no muri show akabura umwanya, akimwa ibyicaro. Nabyo ndakeka mwabibonye. Akimara kubibura rero yahise yitahira. Abanyamakuru baramutangira baramubaza: "Ese koko iyi show nawe waba wayibonye?" Mbibutsa ko Regis yahawe award, Bamenya yahawe imodoka, n'uwo nguwo Ketchup nawe yahawe imodoka. Amajwi ya Ketchup twakayabakiniye, ariko amajwi ya Ketchup ntabwo ari kugaragara. Nayo murayumva, n'ay'Abamenya murayumva, ariko murabanza mwumve aya ngaya yanuza ya Kiboke nyine, uburyo yatwaye igihembo, nako uburyo ababaye kuko bamwimye umwanya. Nimurangiza kuyumva. Mu birori bya Bamenya atari yahabwa igihembo. Cyangwa umuntu ufite igihaha kimwe ntabwo nabasha guhagarara show yose, ntabwo nabishobora kabisa, nta byicaro bihari Ariko by'abantu. twazengurukanye ahantu henshi hagiye hatandukanye, wari poze hose, uri active n'ibikorwa bigenda neza. Finale uricaye, ukigeramo uhita usubira inyuma, urasohoka. Ibaze ikibazo Kubera kibayemo ni iki? Kandi nabwo icyo gihe wari Ese nari mpagaze meze neza, ariko bacanye amatara, nkumva reba ukuntu nambaye, urumva si ibintu ntabihaye agaciro, nambaye nabi se? Oya. Banza ariyo mpamvu bakwimye ibyicaro. Yendi nominee kandi muri People Choice. So naje kubera ishema rya sinema nyarwanda. Ariko nanone biragoye ko wategereza event ikarangira uhagaze. Kubera icyo ubona ari iyihe mpamvu? Ubona ari iyihe mpamvu? Nabuze ahantu nicara kabisa. Nta Kandi protocol yari ihari? Mfite intege nkeya, maze iminsi ntameze neza, tumaze iminsi mu ma shooting, ndananiwe pe, ariko nabuze ahantu ho kwicara. Kuvuyemo kandi harimo na sinema yawe yatowe, filimi yawe iramutse itwaye igihembo Ibyo udahari? biratandukanye. None se nkitwaye napfuye, nguye imbere y'abantu kandi nkatwara igihembo, urumva ni ibintu bitandukanye. Ngewe ubuzima bwanjye ntabwo buhagaze neza, ndahagaze, urumva rero kuba natwara igihembo biranashoboka ko nanagitwara, ntabwo mbizi ibyo bapanze, sinzi ibyo ari byo. Ni ikibazo cy'uko ahantu huzuye se cyane uko protocol? Urebye nabo ntabwo nabablaminga pe, ntabwo nabagaya, ahubwo ni uko bagize abantu benshi. Ubwo ikosa ni iryande? Ni iryawe? Wakererewe? Byagenze gute? Ikosa ubwo ni irya salle, ariko uko ntekereza ko abashyitsi bakuru ba mbere ni twebwe, nitwe bari guheraho. So ntabwo wabona rero salle yose yicaye, abanyamahanga bicaye imbere nta kibazo bafiteho, nanjye nabahagurukira, ndetse hari n'aho banyeretse kwicara inyuma mu bafana, ariko mbona hari umubyeyi uhagaze uri muri Inyuma mu bafana. Mu bo duhatanye. Ntabwo ushyize mu bafana. Nahaye intebe, nayihaye mama, banshyize mu bafana, ariko aho nari banshyize bagiye gufana bashyizemo amazuru, nashyizemo Ariko amazuru n'ubundi kuko njye sinakwica ndeba umubyeyi. Ariko niwe wabyiteye, we waje nk'umufana. Ibintu yaje yambaye, yaje nk'umufana. So Kibonke, icyo dushaka kukubaza, abantu benshi ntibari kuvuga rumwe ku bijyanye no gutsinda, aho amakuru avuga ko abenshi mu batowe bitoye cyane, ko ufite amajwi 14. Kuko ibyo ngibyo ntabwo nabishaka. Uwavuga yuko uzize kutitoye ntiyababeshya. Urabivugaho iki? Utsinde ubigiramo uruhare, kuko ntiwabona amajwi 10,000 mu munsi umwe kandi twaritoresheje 80,000, kandi twari tumaze mu marushanwa amezi ukwezi kugera, ariko uko kwezi kwashize ukaba nta jwi wari ufite, ku munota wa nyuma, ku munsi wa nyuma ukayagera. Nese ubwo abo bantu bagukunda ku munota wa nyuma? Abafana bari basinziriye. Kibonke, Oya, ubigiramo uruhare. Ubwo abo ni ba bafana bakurohora mu mazi babona hasigaye akaboko mu kirere. Oya, iyi ngiyi nayivuze turi muri road show, ni money choice. Noneho nta gutinda, reka tujye tubakinira n'ayandi majwi y'abamenya nayo yatwaye imodoka hamwe na Kecapu. Baraza kuba bari kumwe, muraza kuba bababona, ariko amajwi ya Kecapu yo muraza kwihangana, ntabwo kuyumva biri gukunda. Kandi ahangaha bahamagaye Kecapu, niwe uri imbere ku bari bahibereye. Muraza kwihangana, ibyuma ntabwo byakoraga neza. Kecapu nawe ahise ahamagaza umugabo we. Uwo ni Kecapu ugiye wambaye ikanzu nyine. Dore ngaha ahagaze, uriya niwe muyobozi wa Mashariki uri gutanga ibihembo. Bibutsa ko batanze imodoka n'ibindi, ni imodoka ebyiri na za award zisanzwe ntoya. Nguwo arahageze, bari kushima abaturage, bari kuvuga ngo mwarakoze kudutora, mwarakoze kwitanga. Dore nuko hari hadekuye, murabona ko hari hadekuye neza. Ari kubwira abakirisitu, dore aramwegereye, kandi yibutsa ko Kecapu afite abana bane. Dore nguwo nuko hadekuye. Ariya matara ari kwaka ni amatara bashize hasi nyine ari kwaka, murayabona, mutaza kugira ngo ni ibindi bintu. Dore igihembo cye aragifashe, ruriya ni urufunguzo, ni kontaki, sorry, y'imodoka ngiyo. So Bose bashaka bari. Thank you so much. Igihe ubona igihembo ukabura ikintu kivugaho, ariko ikintu cya mbere ngomba gushimira birenze, muri sinema twategereje igihe kinini, twari dutegereje Mashariki African Film Festival. Bategura ibintu neza, niba wabwira abantu ngo bagutore, ukaba uzi neza ko ibyo bazagutoza kuko bizarangira ubibonye, rero bagutora ntubibone. Hari agaspeech gato nateguye, sinzi ko byemewe. Okay, abantu bo gushimira, mbere na mbere ndashimira Allah subhanahu wa ta'ala, Imana imfasha byose. Nari bamaze iminsi myinshi najya gusara ijuma, mba ndi mu kazi, najyanye na ba Trezor, twagiye muri abati kuzenguruka, ariko ejo ninjiye mu musigiti niho nakuye message y'uko ngomba gutangira gushaka ukuntu nakwitoresha. Muri byose ujye ubanza Imana. Uwa kabiri yishyize ku mwanya wo gushimira, ninashimira Mashariki, natangira nayishimira. Thank you, Trezor. Sasa for the first time Trezor atangira Mashariki ntabwo twarahuye. Icyo gihe nari ndimo ndiga muri segonderi, hashize imyaka myinshi. Invitation za mbere za Mashariki ni njyewe waziprintinze mu gikari mu mujyi. Nkajya mbona ntabwo bizacamo, ariko rero icyizere cyagiye kiza biba international, nahise mbona ko icyizere kizashoboka kandi izabikora. Abandi bantu nshimira, uko mbashimira ahaguruke, kuko afite uruhare runini muri bino bintu tuba turimo. Iyi film industry ifite igiciro cyayo. Ndashimira umuntu bita Clapton Kibonke. Niba ari ubwa mbere wisanze kuri uyu muyoboro mugari byegeranyo, igisabwa ni ugukanda subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo ujye ubasha gusobanukirwa na byinshi cyane bisa nkaho biba bicanganye muri iyi si nzima dutuyemo. Naho ubutaha.